ubundi kera abanyarwanda bigishaga abana babo kuba intwari bakigisha umuntu w'umugabo wese kugira ikivugo kandi ikivugo cy'umugabo cyabaga kivuga ubutwari bwe cyabaga kivuga aho yaneshereje cyabaga kivuga abo yahagazeho abo yimanye cyabaga kivuga abo yatabaye ariko muri kino gihe ngira ngo nukubera ko nta byivugo bikibaho n'abakora ibyivugo n'iby'amahomvu sibyo bitaga ibyivugo by'amahomvu icyaha kindi kivuga ngo ndi rumira muneke rwa murekeza aho naraye ntibarariza abana ibyo byari ibyivugo by'amahomvu ubuse kumira umuneke bisaba imbaraga nyinshi rumira muneke rwa murekezi kumira icupa rya primus rwose ntabwo bisaba imbaraga ariko kurivaho bisaba ubutwari ndabeshya se gutereta indaya ukaryamana nayo upfa kuba ufite kashe ariko kuyica iruhande ntusambane bisaba ubutwari nibindi burya ntabwo abantu bazi yuko mu bintu by'umwuka ubutwari nibwo bugabo ngiye kuba ndi umugabo ufite umugore wanjye umwe sinsambane n'ubugabo amen tugihagaze tutaricara ntabwo ngiye kubabwira ngo musuhuze aba bari iruhande kuko muri iyi minsi ntabwo tubikora ariko bizagaruka buriya nakundaga abantu bafatanye mu biganza bagasengerana kuko burya hari imbaraga zo gukoranaho buriya abantu benshi ntabwo bazi impamvu umuntu wese yumva akeneye ko bamukoraho njya mbibona muri iyi minsi ifite abantu benshi babajene ngira ngo nibo barwaye iyo ndwara kredos pastor twebwe turashaka yuko korona ishira ukaduhobera ntabwo nta kibazo mwihangane ariko buriya ikiremwa muntu ni ikiremwa kiri special nicyo kiremwa cyonyine imana yaremye ikibumbabumba igikoraho niyo mpamvu umwana akenera ko bamukoraho abize psikoloji y'abana iyo umwana akuze ntawe umukikira ntawe umukoraho hari indwara zimwe arwara mu myitekerereze yakumva hari ikintu kibuzemo n'umuntu niyo mpamvu ubona umuntu kumva wamuhobera kuko buri imana yaturemye idukoraho dukenera gukorwaho uzarebe na Yesu hari igihe yajyaga gukiza abantu akabanza akabakoraho n'ababembe yabakoragaho ku byatumaga yumva yongeye kwakirwa yatumaga yumva yongeye ku hari umugabo witwa ariko wari ni bamwe baramuzi iyo itorero rye ni itorero rinini cyane ririmo abantu bagera mu 100,000 ariko bagira amateraniro menshi ntabwo bose bazira rimwe ahagarara ku muryango agahobera abantu akajya agenda muri parking ahobera abantu none baratubwiye ngo hari abantu batazigera bagira ubahobera uretse pastori wabo hari n'abantu batigeze bagira umuntu ubahobera uretse umushumba baragira uretse ko abashumba bamwe babikora nabi bakarenga imipaka ariko ubundi ibyo rero mwihangane hari umunsi tuzongera dufatane mu ntoki hanyuma buri muntu wese turi mu minsi 40 nabonye duharabivuga mbona ngira ngo abantu bamwe ntibabisobanukiwe ariko reka noneho mbisobanure neza abantu bazi ko turi muri 40 yo kwiyiriza ubusa no gusenga nibura ni mumanike turibe ababizi ko harimo abatabizi okay mumanure abagize mu ruhare nibura ku minsi 14 akaba yaririje ropimwe iyo niyo ntoya narabwiye mva niri nakunanira mu gitondo uzabyuke urye breakfast itubutse hanyuma saa sita wiyirize we kurya hanyuma ujye uvuga ngo mva byarananiye mana urabizi intege zanjye ni nkeya ariko niyirije rupimwe urumva hari icyo byagutwarara ariko nibura nawe ujyemo usenge ugire ikintu usengera ariko ndabizi neza yuko rwose muzabirenza hari abantu nzi muri 40 ingira ngo 40 ni ya 9 cyangwa ni ya 10 ko ndumva 40 ya mbere twakoze muri 2012 uturi muri 2011 iya mbere yabaye 2012 ko ndabizi neza naje hano muri 2011 mu kwezi kwa kane abantu bagiye bayibamo naratangaye cyane hari iyi mvuga ngo abantu mwarangije 40 yose nkabona nka hari ubushize twabonye nk'ijana bayikoze yose barayirangiza nanjye ndimo kandi murumva arimo afite imyaka 63 nkayishobora abantu mukiri bato rwose mwayishobora niba mubona ukuntu ngana nyishobora umudamu munini yayishobora kundusha kuko we niyo yananuka ntabwo yapfa nimugerageze nibinanga niba uzakora umunsi umwe cyangwa mu cyumweru ujye ufata umwe uzarangize warakoze 5 ngo murumva mbakabiri ijana uwo bizanga burundu azafate ropimwe ajya yisimbuka arye mu gitondo saa sita asimbuke hanyuma akomeze ntacyo waba ariko dusenge icy'ingenzi ni ugusenga ariko no kwiyiriza ubusa kuko Yesu yaravuze ngo hari abadayimoni badakurwamo n'ikindi uretse kwiyiriza ubusa no gusenga
niba mushaka kugira imbaraga murambi babwira nk'abakristo njye mbyigisha aba pastori kugira ni umugisha wo kwigisha aba pastori nkabwira ngo umupastori urya ropa zose kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa 12 akirirwa ubusa ruko yiri ubusa nyine ari mu bintu byamwirije ubusa ntashobora kuzamura itorero ngo rizagira imbaraga umuntu uryama amajoro 365 ari umushumba itorero azariragira ariko mu ntege nke n'umukristo nawe ni kimwe niba ushaka kuba umukristo w'imbaraga iga gutegeka umubiri kuko kimwe mu bintu kwiriza bitumarira bikwigisha gutegeka umubiri ukawutegeka umubiri ugatera induru igifu kikigaraguruka kugira ngo wagifu guma hamwe ubu ndimo ndiga gutegeka umubiri iyo wize gutegeka igifu ntibikunanira no gutegeka ikiri munsi yacyo murumva icyo mvuga abazi ikinyarwanda iyo uzi gutegeka igifu ntabwo bikunanira gutegeka ikiri munsi yacyo mugabo umwe witwa Titsiyeno yaravuze ngo ibyago by'abakristo ngo akenshi bategekwa n'igifu n'ikiri munsi y'igifu iyo rero wize kwiyiriza ubusa umenya gutegeka igifu n'ikiri munsi y'igifu abagabo benshi aho harabagora ariko mujye mubyi nimwiga kwiyiriza n'ibindi muzabishobora mwambwiye ngo amene ariko nubwo mwambaye udupfukamunwa hanyuma noneho tugiye gusenga nabasabye ibintu bibiri narababwiye ngo nuzasenga iyi mirongo ine Number 1 uzasengere ububyutse bw'itorero. Number 2 utoranye icyifuzo kimwe niyo cyaherekezwa nibindi. Ariko uvuge ngo mana niyo ibindi utabisubiza ariko ikingiki kikaba. Ugisengere. Ngewe rero iyo nsenga kubera ko nangerega inzara irandya mugira ngo se nkoze mu giti cyangwa mwibuye. Hari inzara inkubita amenyo nkavuga nti mana warakoze kumpa igifu ngo giye kinyibutsa gusengera abantu bawe. Iyi inzara ikubisa amenyo rero ndavuga ngo mva rero mana hari iki gifu cyanjye iyi nzara mfite hari ikintu nsonzeye icyambere nsonzeye ububyutse bw'itorero ryawe icya kabiri hari umuntu ufite ikindi kintu asonzeye hari umuntu ushaka umwana umva uyu mwaka bwo rwose mfite umutwaro w'abantu bashaka abana abantu bamaze imyaka basengera urubyaro rukaba rutaraboneka hari abo mfite amazina hari nabo ntafite amazina ariko niba uri uyu munsi kuza nanjye umutima hanyuma dusengera icyo kintu ndimo ndasenga ngo uyu mwaka uzaba umwaka wo kwaguka mu itorero tubyare mu mwuka ariko tubyare no mu mubiri ntabwo mwamfasha tugasengera abo bantu amen iki ni ikintu nabandi ariko bafite ibindi byifuzo hari abafite abarwayi hari n'abarwayi ubwabo hari abafite ibibazo by'ubushomeri hari abafite ibibazo bya business hari n'abandi bafite ibyifuzo byo kwaguka hari abarimo gusengera visa ariko bagenzi banyu umuntu asengera visa ngo agihe muri corona Mwe muzihore izo ngiza ariko ndabafasha kubisengera ubwo ni ushaka visa bazayiguhe. Ugiye kurwana na corona zahandi nakwigumira mu Rwanda giye mbona ariho hari nkeye. Ariko icyo ushaka cyose ndavuga nka heri ngo icyo basabye ukibahe. Amen. Terura icyifuzo cyawe nanyu mfashe gusengera icyanjye cy'ububyutse bw'itorero nanyu ndagufasha gusengera icyawe icyo ari cyo cyose. Hanyuma dusenge niturangiza twumve ijambo ry'Imana. Turagushimye mwamana yacu. Waratubwiye ngo babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe uzazube hagati yabo duteranye turi benshi nubwo twashobora kuba benshi kuruta hanga ariko wumve gusenga dusengera imbere yawe kuri aka kanya waratubwiye ngo babiri nibahuze umutima kugira icyo basabira ngo mwijuru data wa twese azagikora none mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo duhuje umutima ngo dusengere ububyutse guhembuka kwitorero ntabwo ari iparuwasi ya Remera dusengera yonyine itorero ryose ryitirwa izina ryawe mu mazina yariyo yose Turasenze ngo imbaraga z'umwuka zimanukire ku itorero muri iyi minsi uhembura umurimo wawe kandi mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo duhuje umutima twese dufatanya na bene data ufite icyifuzo icyo ari cyo cyose mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo ndasenze ngo iyi nzara dufite ibi nzara yo kubona abashaka urubyaro iyi nzara yo kubona bazamura kwizera kwabo nk'uko Sara yabigenjeje mana ndatuye ngo uyu mwaka umuntu urimo gusengera icyo cyifuzo umuhe icyo yasabye umuhe umwana kandi tuzamubona mukikiye kandi mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo ndasengera umuntu urimo gusengera akazi ndasengera umuntu urimo gusengera watura ndasengera umuntu urimo gusengera gukira indwara n'ibindi byifuzo byose twashyize imbere yawe mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo nkuko Eli yabwiye Ana ngo genda uwiteka guha ibyo wasabye nanjye nk'umukozi wawe wahaye gusengera ubwoko bwawe nsengeye abo bantu ngo bahe ibyo basabye ibyifuzo byose byashyizwe imbere yawe ubishyire mu gitabo cyawe biba urwibutso uko dusenze kose ujye ubikoraho uko dusenze kose ujye usubiza kimwe usubiza ikindi tuzarangiza aya masengesho tuzarangiza uyu mwaka ubwoko bwawe bwarashubijwe
subiza ubwoko bwawe wihesha icyubahiro subiza ubwoko bwawe uzamure kwizera kwacu natwe ibyo dusengiye byose uduhe kubibona mana reka uyu mwanya ube umwanya w'umugisha reka uyu mwanya umwanya w'icyubahiro reka uyu mwanya umwaka wo guhinduka reka uyu mwanya umwanya wo guhindurwa n'ijambo ryawe kumugisha ijambo ryawe imbaraga z'umwuka wawe zigendagende hagati muri twebwe abaje bananiwe abaje barwaye abaje bihebye abaje baremerewe bose mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo baruhukire muri uyu mwanya kandi twese uduteremo imbuto yo kwizera kandi uyizamure kugira ngo kwizera kwacu kuguhesha icyubahiro kandi kuzana umugisha aho turi hose mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo Amen. Amen. Mushobora kwicara. Murabizi abo twabanye muri iminsi 40. Uyu mwaka dufite intego twakuye mu Efeso ibice 2 nako ibice 6 mumbabarire. Aho Paulo yandikiye Abefeso arababwira ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ariko intego turimo kugenderaho muri iyi minsi niri hepfo ku murongo wa 16 aho Imana nanone ibwira abantu bayo aho Paulo yandikira Abefeso akabwira ngo mutware kwizera nk'ingabo abari ko muzashobora kuzimisha imyambi ya kumuriro turaswa na wa mubi turero mu kwezi cyangwa mu minsi 40 turimo kwiga gutwara ingabo yo kwizera cyumweru cy'ambere twize ku mazina y'Imana cyumweru cy'akabiri twize ku ntwari zo kwizera twabonye abantu batandukanye twabonye ba Abeli twabonye ba Noa twabonye ba Enoki twabonye ba Aburahamu twabonye nako twabonye ba Sara twabonye ba Rahabu twabonye ba Mose abo bose n'abantu twigiraho Imana iratubwira wayoboraye ibice 13 murongo wa 7 mwibuke babayoboraga kera bakabwira ijambo ry'Imana muzirikane iherezo ry'ingeso zabo mwigane kwizera kwabo ngo kuko Yesu Kristo ko yararejo niko ari n'uyu munsi niko azahoraho iteka ryose gye bijya bimbabaza cyane kuko abakristo benshi ibyo bintu bibiri ntabwo babyitaho icyambere ntabwo bibuka yuko twe turi ku rugamba bigendera nk'abakinnyi b'umupira bari ku kibuga burya urugamba rw'intambara ni kibuga cy'umupira bifite ibintu bibitandukanye byose icyambere iyo uri mu ntambara reka mpere mu kibuga cy'umupira ikibuga cy'umupira kiba gifite umutekano kubera yuko haba hari arubitre iyo umuntu agukubise igicamurundi cyangwa gututse cyangwa guteye umugeri arubitre avuze ifirimbi akamwereka ikarita ariko ku rugamba umuntu yakurasa imbere yakurasa inyuma yakurasa amaguru yakurasa amaboko yakurasa mu mutwe aho arashe hose biremewe ikibazo rero kibamo kuba Kristo ntabwo bajya batekereza ko turi ku rugamba na Satani ahubwo usanga bigendera nk'abari ku kibuga cy'umupira bigiraho bishakiye bivugira ibyo bishakiye bitekereza ibyo bishakiye noneho bagaha Satani urubuga rwakoreramo ariko uyu munsi ndashaka kubakangura uko turimo kugenda twiga muri uyu mwaka ngo wige gutwara intwaro zose z'Imana kuko abantu benshi usanga ibitekerezo bye mu ruganda rwa Satani ahora tekereza ibibi ahora tekereza ibintu by'umujinya ahora tekereza ibintu byo kurwana ahora tekereza ibintu by'amanyanga horatekereza ibintu by'ubusambanyi nibyo abarimo kureba yarangiza akabikora ntamenye ko uwo nguwo ni imbata ya Satani kuko niwe mujyanama we kandi munitondere nabo tugendana nabo bibiri bivuga neza ngo kugendana nababi ngo byonone ingeso nziza nabyo bibamo umutego wa Satani abantu benshi igituma Satani batamumenye bibwira yuko azatontoma nk'imbwa iryana oya bibiri yaratubwira ngo rimwe na rimwe aza ameze nka mararika w'umucyo aza kubwira amagambo meza aza kubwira ibikungura aza kubwira ibikunezeza warangiza ukamwumvira ukibagirwa yuko waguye mu mutego none ugumva umukristo arakubwira ngo erega pasto ngo mujye mudusengera ngo Satani arakomeye Satani arakomeye arakomeye nyine ninde se utabizi none se yamanutse mu ijuru adakomeye azi Imana kukurusha amaze imyaka myinshi kukurusha yateze imitego myinshi yagushije benshi kukurusha ntabwo bitangaje ko gukubita hasi ariko ikintu kinezeza ntabwo Imana yivugeze ivuga ko ariko bizagenda ahubwo Imana yo yaravuze ngo murwanye Satani azabahunga ariko usanga abakristo benshi babaho ntaho Imana yavuze ngo muhunge Satani kuko azabarwanya ntabwo twebwe tugomba guhunga Satani
Satani ni ugomba kuduhunga. Niba ufite ibintu Satani ajya kujyanamo, uyu munsi niwo munsi wo guhaguruka, ukambara intwaro zose z'Imana, ukabwira Satani ngo ya wanyirukankanye kera, ariko ubu ndaguhindukiranye. Ntabwo uzongera kunyirukankana, ntabwo uzongera kunjyana mu by'Imana idakunda, ntuzongera kunjyana mu nzoga, ntuzongera kunjyana mu busambanyi, ntuzongera kunjyana mu magambo y'amanjwe, ntuzongera kunjyana mu buriganya, kuko ndahindukiye kandi njye ugiye kukurwanya, ntabwo uzongera kunyirukankana. Mwambwiye ngo amen ariko. Kuko umunsi abakristo bazasobanukirwa ibi turimo kwiga, bakamenya yuko uzageragezwa. Kugeragezwa ntibivuga kugomba kugwa. Martin Luther yigeze kuvuga ngo ntabwo nzabuza inyoni kugenda hejuru y'umutwe wanjye, ngo ariko nzazibuza kwarika ibyari mu musatsi wanjye. Inyoni zizaduca hejuru, Satani azaririmba, azavugiriza, azahamagara, ariko ni wowe umwitaba. Ariko kugira ngo ushobore kumunesha, ambara intwaro zose z'Imana. Ariko kugira ngo ushobore guhangana nawe, twara intwaro zose z'Imana. Wambare agakiza nk'ingofero, wambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, ukenyeze umukandara ukomeze, utware umwete wo gutwara ubutumwa bwiza, utware ingabo yawe ariyo kwizera tuzimisha imyambi yako umuriro turaswa na wa mubi, nurangiza utware ijambo ry'Imana nk'inkota, nurangiza usengesha umwuka mu buryo bwose bwugusenga. Ubu uhagaze neza, ushobora guhangana na Satani. Birababaje cyane. Turimo kwiga aya masekuruza y'abizera. Turimo kwiga intwari zo kwizera. Twabonye abantu b'Imana bagenda bahuzagurika ariko bakarangiza bakomeye. Ariko muri kino gihe icyo tubona, ahubwo tubona abantu batangira bazi Yesu bakagenda bamuvaho. Abo muzabona basaziye mu gakiza baratangiranye nako. Nigeze kubibabwira hano. Twigeze gukora igiterane cy'umuryango w'abasoma Bibiliya. Hazamo abakecuru bakirijwe muri revival ya 33-35. Harimo ngira ngo umugabo umwe gusa. Turabwira ariko ko tureba abantu mwakijwe bose barapfuye. Baratubwira batoya, bamwe baracyariho, bari nina hangaha. Atari ko abambere babanje kugwa n'abagabo. Urera abagabo bo nubwo twiyita intwari mu bijyanye n'iby'umwuka dukunze kubimbwa. Mumbabare Yesu gutukana. Abagabo nibo bagwa mbere mu bijyanye n'iby'umwuka. Abagabo nibo basambana, nubwo n'abagore basambana, kuko kugira ngo umugabo asambane agomba kuba afite abo basambana. Abagabo nibo bagwa mbere. Unarebye uzanitegereze mu bintu by'Imana, nutumiza amasengesho hazaza abagore benshi n'abagabo bake, kuko gutwara intwaro yo gusenga abagabo ntibazi kuyitwara. Nibigera mu byo kwizera bacika imbaraga mbere, bacika intege. Ariko Imana ikavuga ngo si uko bigomba kumera, si uko bigomba kugenda. Mutware intwaro z'Imana, muhagarare mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Iki cyumweru rero gishize twari turimo kureba intwari zo kwizera. Iki cyo dutangiye irindi somo ry'intwarane. Hari korasi twajyaga turirimba kera yavuga ngo rwasigaye na intwarane, naho intwari zo zananiwe. Hari igihe mu bintu byo kwizera haza urugamba rw'intwarane. Aha ngaha tugiye kumara iminsi twiga ku rugamba rw'intwarane. Kuba umuntu wizera ukaba intwari y'intwarane. Ngira ngo nacyo kiri mu bintu tugomba kwigisha abakristo. Ubundi kera Abanyarwanda bigishaga abana babo kuba intwari, bakigisha umuntu w'umugabo wese kugira ikivugo. Kandi ikivugo cy'umugabo cyabaga kivuga ubutwari bwe, cyabaga kivuga aho yanesheje, cyabaga kivuga abo yahagazeho, abo yimanye, cyabaga kivuga abo yatabaye. Ariko muri kino gihe ngira ngo ni kubera ko nta byivugo bikibaho, n'abakora ibyivugo ni iby'amahomvu. Si byo bitaga ibyivugo by'amahomvu. Icyaha kindi kivuga ngo ndi rumira muneke rwa murekezaho naraye ntibarareza abana. Ibyo byari ibyivugo by'amahomvu. Ubuse kumira umuneke bisaba imbaraga nyinshi? Rumira muneke rwa murekezi, kumira icupa rya primus rwose ntabwo bisaba imbaraga. Ariko kurivaho bisaba ubutwari. Ndabeshya se? Gutereta indaya ukaryamana nayo upfa kuba ufite kashe. Ariko kuyica iruhande ntusambane bisaba ubutwari. N'ibindi. Burya ntabwo abantu bazi yuko mu bintu by'umwuka ubutwari nibwo bugabo. Ngiye kuba ndi umugabo mfite umugore wanjye umwe sinsambane n'ubugabo. Umuntu akambwira ngo ariko umuntu w'umugabo ngo agira umugore umwe, none se Imana yavuze ngo iki? Ngiye mfite umwe. Kandi nta gahunda afite yo guhindura ngo ajye gushurashura.
umuntu akakubwira ngo ariko umuntu w'umugabo utanywa inzoga ngo agira ijambo, ijambo ryanjye ni ryanjye si iry'inzoga, ntabwo mvugishwa n'amacupa. Ugomba kuba umugabo. Abantu benshi usanga bafite ibintu by'amahame bazanye barayimika ngo umuntu w'umugabo ngo utanywa inzoga ntagira ijambo, iryo ni ijambo ry'inzoga si iry'umugabo. Njyewe mvuga iry'umugabo ryanjye, ndi muzima, natekereje ibyo mvuga, ntavugishwa. Ariko umuntu w'umugabo ngo agira umugore umwe, akagira umugore umwe nyine, nibwo uri umugabo. Uwo mugabo w'umugore umwe. Hari ibyo kugenda ushobora ngo nibyo bigaragaza ko uri umugabo. Ntabwo ntukanyida, nta kindi nongeyeho. Urugamba rw'intwarane. Izi ntwarane zo rero ntabwo ari izo ngizo. Iyo ukoze ibyo ngibyo ni ubutware. Ubutwarane bwo birarenze. Umva, muri kiriya gice turimo kwigiraho cyo mu Baheburayo 11, umurongo wacyo wa 35b, baratubwira ngo abandi bakicishwa inkoni ntibemere kurokorwa. Bakaba bati mu nkubite wenda mu nyice sindi bwihakana Imana yanjye. Iyo ni intwarane. Kuko rimwe na rimwe twebwe tunatsindwa tutarugwanye. Rwose umuntu utsindwa n'icupa rya byeri, agatsindwa n'umukobwa abonye mu nzira, agatsindwa n'amafaranga bamushyize imbere, uwo nta nubwo bisabye ubutwari, ni ikivugo cy'amahomvu. Ibyo rwose ntabwo bisaba ubutwari bwinshi. Kubona umugore ugaca iruhande ukikomereza bisaba kureba hirya, ukabwira umutima wanjye ngo hariya ntujyeyo, byoroshye gutyo. Kubwira umunwa wawe ngo ntuzasohora amagambo y'amahomvu, kuko nta mugore muzaryama utamubwiye amagambo. Jyewe ururimi rwanjye nasezeranye narwo hari amagambo ntashobora kuvuga. Oya, ibintu by'amahomvu n'inzenya z'amahomvu zijyana mu bintu by'ibyaha sinjya nyajyamo. Amaso yanjye nasezeranye nayo ko atazareba ibintu binjyana mu byaha, sinjya ndeba porno. Ubu twagize ibyago ujya kuri YouTube ugiye kwirebera inkuru ugasanga abantu bashyizeho ibintu by'amahomvu byinshi, ukasitara kuri bugasitara kuri igihe nabwiye amaso yanjye nabwiye ngo amaso yanjye tubisezerane, hari ibyo ntazareba. Ibi ntacyo ndeba, umugore wambaye ubusa sinkeneye kumureba, mfite umugore. Nishaka kureba umugore wambaye ubusa nzabwira iwanjye yambara ubusa murebe. Ujya kureba amahomvu ushaka iki? Muzarya umwanda nimurwara mu nda ntibizabatangaze. Iyo uriye umwanda urwara inzoka cyangwa ukarwara n'ibindi. Ntabwo uzirirwa urya pornography, ntabwo uzirirwa ureba abagore wambaye ubusa ngo we kuba umusambanyi. Ubureba ibyiki? Sezerana n'amaso yawe kutareba ibidafite umumaro. Mwambwiye ngo amen ariko. Sezerana n'umuntu wawe kutavuga amahomvu. Kuki ugomba kuvuga ibidafite umumaro? Kuki ugomba kujya mu nzenya Imana itakwishimira kukumva urimo? Sijyana mu byaha gusa n'imbura mu mumaro. Ariko reka mbabwire, twebwe tugomba kwambara intwaro zacu. Abangaba turimo kwiga ngo bicishwaga inkoni ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza, abandi bakagerageshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubahwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe, bicishwaga amabuye bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye impuzi intama n'izihene, kuko babaga babambuye ibyabo, banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi. Yemwe n'isi ntiyari kwiye kuba yubamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga, kuko bari birukanwa ahantu hose bakavuga ngo ni hahandi. Mudutoteze, mutwirukane, mudukubite, mutwambure ibyacu, mudufunge, mutwice, ariko ntabwo tuzava ku Mana yacu. Izo ni intwarane. Umwami witwa Nero wayoboraga Abaroma batoteza abakristo, yigeze gukoresha umunsi mukuru aravuga ngo munzanire abakristo ngo nibo bazaducanira. Bafata abakristo babazirika ku biti, babasukaho ibintu bimeze nka essence, byari ibintu by'amavuta ava mu biti, bayabasukaho kuko nibyo byacanaga umuriro. Barangije barabacomeka, batera indirimbo, bararirimba. Nero ari mu munsi mukuru akavuga ngo ariko ngo nimurebe ngo baratinyutse bararirimba, ngo barimo barashya, bakarinda bashya barangira bakiririmba, kuko bari bazi ngo iyi Mana yacu iradutegereje. Haleluya. Uwitwa Diokresi yatumye uwitwa Prinusi, yari umwanditsi w'umuroma, aramubwira ati zenguruka mu bwami bwanjye, ndashaka mu myaka 10 kuba naranduye ikintu cyitwa ubukristo kikavaho. Ariko uzenguruke ubanze unkorere ubushakashatsi, kuki aba bantu tubatoteza, kuki aba bantu tubica, kuki aba bantu tubakubita ariko ntibabivemo. Uwo Prinari yoberanya aragenda arazenguruka, akora nkete, ajya mu bakristo, agarutse atanga raporo nziza, aramubwira ngo nyagasani
aba bantu ntushobora kubarandura ngo bashobore kuko nibiharamagara n'abantu badasubira inyuma baravuga ngo icyambere ngo bafite umwami wabakunze kandi wabapfiriye kuko kugira ngo dukurikire umwami twemere gupfa kubwe nuko nawe yabanje kudupfira aratubwira ati ndabapfira namwe nibisaba ko mumpfira muzapfe ibiharamagara muzi ukuntu Yesu yavuze muri Matayo 11 hirya y'icyo gice twasomaga muri Matayo 11 aravuga ngo kuva mu gihe cya Yohana umubatiza ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa n'umurongo wa 12 ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa ngo intwarane zikabwinjiranamo imbaraga muri Bibiliya ntagatifu wanditse ngo ibiharamagara bikinjiranamo imbaraga kuko ugomba gutwarana ngo babicishaga inkoni bakabatera amabuye bakabakereza inkero bakakora byose bakabatoteza bakabambura ibyabo bakabirukana ngo ariko bakavuga ngo ntabwo tuzava ku mana yacu Prinus yaraje atanga raporo aramubwira ngo vanyagasane aba bantu bafite ibintu bimwe bituma utazashobora kubarandura ngo bashobore icyambere bafite umwami wabapfiriye kandi ngo yarazutse kandi niyubishe ngo aba bategereje haleluya tuzabona bamwe muri abo ngabo hanyuma aramubwira ngo kandi hari ikindi bafite ngo aba bantu barakundana hagati yabo ngo ku buryo ngo nabandi baturage barabafasha ngo bakabasanga kuko babakunda kandi babafasha hanyuma arangije aramubwira ngo kandi kirusi ibyo ngibyo nawe baragukunda baragusabira ngo aho nanyuze hose ntabwo nigeze numva bakuvuga nabi ngo ahubwo baravuga ngo musabire abayobozi bose ngo mubasabire ngo mwe kubavuma ngo nawe baragusabira nubwo batoteza yapfuye atabaranduye abakurikiye nyuma Constantino ahubwo none navuga ngo ubu Kristo ni guhinduka idini y'ubwami bwanjye kuko hari abantu bemeye baharamagara yabo baravuga ngo ntituzabivamo baravuga ngo niyo badukubita niyo badutoteza niyo batwica ntituzabivamo haleluya none mwebwe muragushwa n'abagore none mwebwe muragushwa na byeri none mwebwe muragushwa n'ubusa ibiharamagara bibyinjirana mu imbaraga nicyo tugiye kwiga muri iki cyumweru ariko natoranije texte zoroshye ariko imwe muri zo ntabwo yoroshye bamwe mu rugero rw'abantu tuzareba ni bareba Shadrach na Meshach na Abednego umwami aremye igishushanyo kandi yari umwami ukomeye Nebukadnezar umwami ukomeye cyane watsinze abami n'ibihugu araza aravuga ati kugira ngo niyubahirize areme igishushanyo kirekire cyane gifite umutwe w'izahabu n'igituza cy'ifeza n'ibindi bimanuka murabizi inzozi yari yarose aravuga ati none iki gishushanyo cyanjye abantu bose bakomeye mu bwami bwanjye bagomba kuzaza bakagihagarara imbere bavuze inanga n'amabubura n'amasambuka n'ibindi byose bivuga cyane mwese mukikubita hasi mukakiramye burya rero nta muntu ugaragara nk'umuntu uhagaze abandi bicaye abandi bose barunamye waramye igishushanyo Shadrach na Meshach na Abednego basigara bahagaze barababona barazabwira umwami ati hari abantu batatu kandi warabazamuye ubaha imyanya mu butegetsi ariko igishushanyo cyawe ntabwo bakitayeho banze kukiramya ndetse n'imana zawe ntabwo bajya bazisenga arabatumiza aravuga ati Shadrach na Meshach na Abednego nibyo ko mwanze gusenga imana zanjye nibyo ko mwanze kwikubita hasi imbere y'igishushanyo naremye barambwira ati nyagasani ntabwo dushobora gusenga ikitari imana haleluya arabwira toya nimugerageze mwisubireho ndabaha second chance ndabakunda muri ingira kamaro mwangiriye umumaro muri bwo kigerega yari yabuze ibitotsi nibo basenze igisubizo cy'ikibazo kiraga baramubwira ati nyagasane niyo byaba ngombwa ngo dupfe tuzapfa ariko ntituzaramikirwa mana ibiharamagara kandi imana yarabatabaye turaza kubibona ariko urugero nafashe turi bwigireho kugira ngo tubirebe ni urugero rwo rworoheje nyamuna kubwira abakristo nkabwira ngo niba ushaka kubona ibitangaza by'Imana niba ushaka kugenda ku miraba ugomba gusohoka mu bwato haleluya niba ushaka kugenda hejuru y'umuraba ugomba gusohoka mu bwato ntuzagenda hejuru y'umuraba uri muri comfort zone uri mu bwato ugomba kuvamo ugakandagira ku muraba tugiye kureba Petero mujya handi muri Matayo 14 hanyuma tumwigeho amasomo makeya hanyuma dusenge tuze gusoza iteraniro ryacu murabizi kenshi abakristo twebwe dusenga nabi kuko imana yo ntiyigeze kutubwira ko tutazahura n'imiraba imiraba izabaho ahubwo iki imana itwigisha no kuyigenda hejuru imiraba y'inzangano uzahura nayo
imiraba y'amashyari uzahura nayo, imiraba y'indwara uzahura nayo, imiraba y'ubukene uzahura nayo, imiraba y'intege nke uzahura nayo, imiraba y'ibigeragezo uzahura nayo. Imana ntigeze itubwira ko tutazahura n'ibiraba. Icyo yatubwiye yaratubwiye ngo muzayigenda hejuru. Haleluya. Nawe sinzi ibyo urimo kunyuramo muri iyi minsi, sinzi intambara ufite, sinzi imiraba ufite, sinzi ibikugoye, sinzi ibikunanije, kuko buri muntu wese agira ibibazo bye. Buri muntu wese agira ibibazo bye. Buri muntu umwe yigeze kuririmba kera kuri radio ngo buri muntu agira ingorane, ngo dore ingorane zibaho, ngo buri muntu akamenyize. Siko bimeze. Ingorane zibaho buri muntu akamenyize. Kandi burya ntuzagire ngo ingorane, ngo umuntu nakubwira ingorane afite ngo wumve ntacyo bivuze. Biba bikivuze kuri we. Gishobora kumbwira ikintu nkumva ari ubusa, ariko kuri wowe ari ikintu gikomeye cyane. Umuntu umwe yaravuze ngo imbeba ihagaze imbere y'injangwe iyibona ingana n'intare. Injangwe yahagarara imbere y'urusamagwe nayo ikabona ari nk'intare. N'urusamagwe rwahagarara imbere y'intare ukabona ari intare nyine. Buri muntu wese agira ibimugora. Buri muntu wese agira ibimubera binini. Buri muntu wese agira ibimunaniza. Ariko ibyo byose Uwiteka bidutabaramo. Haleluya. Icyo nicyo cyubaka kwizera kwacu. Ikindi cya kabiri nshaka kubabwira mbere yuko twinjira muri text neza. Abantu benshi iyo basenga basenga nabi. Bakavuga ngo Mana mvana muri bino bibazo. Imana ikavuga ngo ya, ntabwo nshaka kukuvana muri ibyo bibazo. Ahubwo reka nkusangemo nkwigisha uko bagenda hejuru y'imiraba. Murumva itandukaniro. Ntuzabaza Imana ngo nkura mu bibazo, ahubwo ujye ubwira Imana ngo wino usange muri bino bibazo ngendanemo nawe, kuko nibwo izakwigisha kugenda hejuru y'ibibazo. Reka tukwereke kuri ya text yacu. Umwami Yesu abwiye Petero n'abandi bigishwa, arababwira ati ngiye gusigara nsezerera abantu. Yari amaze gukora igitangaza gihambaye, amaze kugaburira abantu, bariye imigati bahaze, batoraguye n'ubuvungukira bwasigaye. Arababwira ati nimujye mu bwato mwambuke mujye hakurya, ndabasangayo nsigare nsezerera abantu. Amaze gusezerera abantu yigira ku musozi gusenga, kuko yari azi ibyo agiye kubakorera. Niba ari wategetse umuhengeri ukaza, niba ari Satani wawuzanye, ibyo ari byose, haje mu muhengeri mwinshi ngo amazi akajya yisuka mu bwato, ngo barwana n'umuyagura bananira, barategereza bagategereza, ariko umwami wacu yagiye, ariko umutware wacu ko ataza, ko ari wajyaga duturishiriza imiyaga, none imiyaga none yagiye hehe? Nawe arabihorera yigumira mu masengesho. Burya mwabonye ko Yesu rimwe na rimwe atinda kuza. Mariya na Marita bamutumyeho bati Lazaro ararwaye, yigira mu biruhuko. Abwira abigishwa bati muze tujye ahantu twiherereye mu ruhuke dusenge. Hanyuma bigeje ku munsi wa kane aravuga ati rero muze tugende tujye i Betaniya kubera yuko Lazaro arasinziriye. Bati niba asinziriye si n'ikibazo, atayo ati ndashaka kubabwira ko yapfuye. Babona kuza ku munsi wa kane, Mariya na Marita bamubwiye ngo ariko se ko twagutumyeho kuki utaje, dore yarapfuye ubu yarabuze. Aravuga ati yewe ntangira gukora ibintu byaboze. Aravuga ati nimugende mukure urutare. Aravuga ati bibaranuka. Aravuga ati binuka nibyo nkora mureka mukure urutare ibindi mubimparire. Bakuraho urutare. Yesu avuga ijambo rimwe, Lazaro asohoka yambaye imyambaro y'abapfu. Baramubwira ati nimuhe mwambure. Haleluya. Sinzi ibyapfuye byawe uko bingana, sinzi nuko byitwa, ariko reka nkubwire ikintu kimwe. Hari ijambo nakunze cyane turimo kwiga kuri Sara. Baravuga ngo nubwo yari ameze nk'intumbi kuko yari ashaje cyane, ubundi we yarabaraga ati nubwo ni imyaka y'inyongezo nagomba kuba narapfuye, Imana iravuga ngo nubwo uri umukecuru utakijya mu mihango, ngiye ngiye kuvuga ijambo rimwe utwite. Tekereza umukecuru w'imyaka 90 ari kwa jinekologa. Hano dufitemo abaganga. Ubonye umukecuru w'imyaka 90, reka nego ufata 90, reka ufate nka VA uri hariya wifitiye iri munsi aho ntagiye kuvuga imyaka ye, ukabona atungutse imbere ya kwa jinekologe, ukareba ukabona n'umukecuru agabwira ati jinekologe doctor ubu ndatwite, iyi nda yangira mu mwana. Yamureba akavuga toya, kigomba kuba ari ikibyimba, ni cancer cyangwa ni ikindi kibyimba cyo munda. Reka ahubwo tugusuzume, tugukorere ekografi, niturangiza tugukorere ibintu bya CT scan turebe yuko atari ibibyimba ahubwo birenze ushobora kuba ugiye gupfa. Hanyuma umwana yaravutse. Umukecuru w'imyaka 90 yonse umwana, aravuga ngo Imana iranshekeje. Iyo niyo Mana yacu. Ibyapfuye byawe byose byameze nabi, menya ngo Imana dufite ni Imana iza ikabihindura. Yasabwiye abigishwa ati mwambuke mugende. Bagezeyo umuyaguraza urahuha, we yigumira ku musozi arimo kureba match, areba ukuntu bakina n'umuyaga. Kaba ariko ba Petero kabisa, urabona ukuntu barimo kurwana n'umuyaga. Barwana n'umuyaga ngira ngo nawe akagenda wongerera imbaraga.
bakarwana n'umuyaga bakadaha amazi mu bwato bakanaga hasi naho kongeramo imbaraga amazi akagarukamo bigejeje ku isaha ya cyenda umuntu wese wigeze arara amasengesho niba hari isaha igorana ni isaha ya cyenda iyo saha irakonja niba hari isaha ikonja ya ninjoro uzabipime ujye hanze saa cyenda y'ijoro harakonja haba umwijima niyo ari ku kwezi sinza aho kujya haba n'ibihunyira uziko no mu mujyi habihunyira jyeho ntuye haba ibihunyira njya mbyuka ninjoro kubera ko muri ino minsi iyo wiyirije ibitotsi byawe biragabanuka mwarabibonye iyo wiyirije ukamara iminsi ukabigira ukabishyiramo discipline ibitotsi biragabanuka ugeza ninjoro ugasinzira nk'amasaha 3-4 ukumvura kangutse kongera gusinzira bigatwara indi saha jyewe rero iyo nkangutse ndabyuka nkambara ikintu kishyushye nkagenda nkicara muri salo nkasenga nkasoma bibiliya nkasengera ibyifuzo byanyu nkasengera n'ibyanjye nkatekereza nkasenga niba ari isaha wumva ibintu utajyaga wumva saa cyenda haba ibihunyiro kumva ibintu biro ariko si ibihunyira biva hehe mu mujyi birara hehe byirirwa isaha ya saa cyenda itera ubwoba iyo saha iteye ubwoba rero niyo Yesu yajemo noneho ngo azagenda hejuru y'imiraba icyambere bari bataramubona agenda hejuru y'umuraba bari baramubonye awuturisha ariko ibyo kugenda hejuru ntibari babizi babona umuntu babona ikintu cy'igicucu kuko bwari bwije ari ninjoro ariko amazi babona ikintu kigenda noneho baravuga tumva noneho twabonye akaga twahuye n'umuyaga noneho hajemo n'umuzimu mu bayisraeli iyo hazaga iyo wabonaga umuzimu byawe kuvuga ngo uburamanutse uragiye you are finished warangiye ati ubu rero uyu nguyu yaje kuturangiza twarwanye n'umuraba n'umuraba umuzimu we barwana nawe bate mu izina rya Yesu ariko Yesu abageze hafi arabibona ko bagize ubwoba aravuga ati ni muhumure ntabwo ari umuzimu nigewe ah Petero aravuga ati ni wowe kugira ngo menye ko ari wowe nyemerera nange nze ngende hejuru y'umuraba nk'uko urimo kubikora kandi bigomba kuba binepa kugenda hejuru y'umuraba kugenda ugakandagira ku mazi amazi akizunguza akongera ugatera intambwe ku wundi muraba akagutwara ukongera agatera indi ntambwe akagutwara yabonaga Yesu agenda nepa ku muraba atera intambwe umuraba ukamujyana kabati nange ndashaka kunepa hejuru y'umuraba hanyuma Yesu aramubwira ngo ngwino Petero ava mu bwato umva mwene data niba ushaka kugenda hejuru y'umuraba uzagomba kuva mu bwato niba ushaka kuva mu byaha va aho ngaho wishimiraga niba ushaka kuva mu byaha va muri izo nshuti zikujyana mu byaha niba ushaka kuva mu byaha va muri bya bindi bikorohera va muri za poruno va muri ba bakobwa b'abasambanyi va muri ba bahungu b'abasambanyi niba ushaka kuva mu byaha va mu bwato bwa comfort zone nibindi byose uzashaka kuvamo niba ushaka no gutera imbere hari abantu bashaka gutera imbere badakoze ni nacyo kibazo cy'abanyafurika abanyafurika bakunda imfashanyo njyewe nshimira Imana hano ko ntazo twagize abantu benshi iyo baje bakabona urusengero twiyubakiye nk'abakristo biremera bagira ngo hari abazungu baruzanye ngo hari abantu ugomba kuba bafite abazungu hari n'abaza kubimbaza mwaturangiye ku bazungu ahubwo ni njyewe abazungu banjye baba mu rusengero mbwiriza ubutumwa ku cyumweru bakuba ku rusengero nta bazungu tugira abantu benshi bakunda gufashwa ariko reka nkubwire mwene data nuzashaka gutera imbere bizagusaba gukora cyane abanyafurika tugenda buhoro gusa hari ikintu maze gusobanukirwa perezida wa repubulika muzajya mumwumva avuga ngo ibintu bigenda buhoro ngo abantu ngo bakora nabi ngo abantu ngo gye nabonye impamvu umuntu wavukiye ku rusumo hanyuma akiga inyamishaba hanyuma kavayo ajya igitwe akarangiza afite diplome ntarabona ahantu abantu bakora bihuta ko twavukiye mu ntege nke twavutse tugenda buhoro twavutse kuko abanyarwanda benshi ntibigeze basohoka mu Rwanda ujya muri Amerika ukareba ukuntu abantu baseriva muri restaurant uzi ko umuntu aza kandika ibyo muri burye akagenda kazana amasahani atanu yatondetse ku kuboko kandi ntagwe ukwiyoze ayo masahani yatwara ati kuko yize gukora vuba uzareba abashinwa baraz uyu muhanda wo hepfo bawurebyeho mu mezi atatu bari bawurangije kwaze ariko abashinwa bakora bate bize gukora vuba ariko twebwe umuntu ajya hagakururuka akagenda buhoro agataha kare akabyuka kare akabyuka atinze kwibaza ariko aba bantu niba ushaka kujya imbere va muri comfort zone nta kintu uzageraho ukora bikoroheye
tekereza cyane ukore cyane ukora amasaha menshi iteka ryose kujya imbere bisaba gusohoka muri comfort zone hari n'abanyamasengesho basenga kadedeza kaguru ubwo ari Yesu habivuze nta kabuza bizasohoza rwapi ntabwo ari uko bikora Yesu yarabivuze ariko kugira ngo bisohoze bizagusaba guhaguruka ukava mu bwato ukagenda kumuraba iyo Petero yigumira mu bwato ntabwo yari kugenda kumuraba ari abantu bagenda ku migozi bita abafinambiliste urabona nk'iri ya kamba y'amashanyarazi bashinga ibiti bikomeye bagashyiraho igikamba gikomeye cy'icyuma noneho akakigenda hejuru atera intambwe akagenda akazenguruka bakamutangarira cyane kuko kiba kiri hejuru nko mu metere 5 noneho umufinambiliste umwe nyine yari umuhanga cyane ngo akajya agakora n'amakribita kiterera hejuru agahindukira ageza ahoza n'ingorofani barayimuhereza ayishyiraho arayicunga kuri ako gatsinga none babwira abantu ati mwabonye ukuntu ndi umuhanga mu gucunga ingorofani ku rutsinga bati cyane ninde wemera yuko nshobora kumutwaramo bose bati rwose nyuma yo kukubona ukora biriya bintu byose n'umuntu wamutwaramo ati noneho ndashaka umuntu umwe aze mushyiremo mutware habura numwe abantu benshi bakunda imana bumva ntabwo bakunda imana bagerageza ngo bakorere ibitangaza uramubwira ati gerageza ariko tera intambwe va muri comfort zone atari kurumva ati imana izabanze izinterure ati gyewe byarananiye ntabwo izaguterura tera intambwe uve mu bwato ugende kumuraba haleluya noneho Petero we yari igiharamagara arasimbuka ava mu bwato akandagira ku mazi yumva arakomeye ntabwo yagenze mu mbaraga ze yagenze ku ijambo Yesu yamubwiye kandagira ku ijambo Yesu yamubwiye amubwira ati ngwino kandagira ku ijambo abona nawe aragenda kumuraba arakandagira yumva biranepa arongera arakandagira yumva biranepa arongera arakandagira yumva biranepa ariko ageza aho satana muturuka inyuma arambwira ati Simoni uzu uriwe Simoni mwene Yona w'umurobyi uzu ukuntu inyanja ari grave uzu ukuntu inyanja yica abantu none wihaye kugenda kumuraba none kakubayeho ngo akura amaso kuri Yesu atumbiriye umuyaga atangira kurohama n'abakristo benshi nuko bagenda nutangira kugenda hejuru y'umuraba ujye witondera hureba nutangira kugenda hejuru y'umuraba ujye ukomeza utumbire Yesu nutangira kugenda hejuru y'umuraba ujye ukomeza utumbire intego z'ubuzima bwawe nutangira kugenda hejuru y'umuraba ujye wibukaho imbaraga zawe zituruka ukomeze ugende ugendera inzira imwe udakebakeba iyo utangiye kugenda ukebakeba nibyo wakoraga byose birapfa tumbira Yesu ugende hejuru y'imiraba none ariko umugisha tugira nabatangiye kurohama Yesu ajya arambura ikiganza akabwira ati ariko se wowe ufite kwizera guke kuki washidikanije haleluya amasomo dukuramo ikintu cya mbere niba ugiye kugenda hejuru y'imiraba va muri comfort zone va mu bwato ukandagira hakomeye va mu bwato ukora ibyo udasanzwe ukora ugende hejuru y'umuraba kuko Yesu niwe uzakujyana icya kabiri saba Yesu agusange mu kibazo wimusaba kukigukuramo kuko hari igihe Imana itinda kugukura mu kibazo kubera ko iravuga ngo ya ntabwo nshaka kugukura muri icyo kibazo ahubwo ndashaka kugusangamo kugira ngo nukivamo uzavemo ufite ubuhamya kandi uzavemo waratsinze urugamba haleluya muzitegereza abantu bose muri Bibiliya ntabwo Imana ikunda gukura abantu mu bibazo ahubwo ibabasangamo Mose yahagaze imbere y'inyanja areba inyuma abona Farawo aramusatiriye arebye hirya abona Barisefoni arebye handa abona Pihayiroti aravuga ati turapfuye Imana iramubwira ngo ninde ubabwiye ko nimupfuye bwira abantu bakomeze bagende bakandagiye mu nyanja icikamo kabiri ngo umuyaga urahuha amazi agenda babisa bageze hakurya babona yuko byashobokaga batangiye kugenda inyanja igihari ubwo Yesu yajyanaga abayisiraeli abajyana mu gihugu cy'amasezerano bageze kuri Yorodani muze kubisoma mu gice cya gatatu baratubwira ngo kandi ngo mu gihe cy'isarura ngo Yorodani yaruzuraga igasendera ariko ngo bageze kuri Yorodani abwira abatambyi ati mujye imbere y'abantu abatambyi bagiye Yorodani yuzuye yasendere yarenze inkombe ariko ngo bakojeje ikenye muri Yorodani iribwiriza irabahunga kuko hari Imana itangira gukora iyo ukandagiye mu kibazo haleluya hari Imana itangira gukora iyo wahagurutse ugatangira kugenda mu kibazo hamagara Imana igusange mu kibazo mwibuka ba Shadrake na Meshake na Abedenego uwari kubona bacana itarura yari kuvuga ati Imana igiye gukora igitangaza irarizimye Imana iravuga ngo ya ninzimye ari rya tanura ntabwo bazamenya Imana y'ibitangaza reka ahubwo bacana itanura bongere baricane inshuro ndwi ritukurire n'amabuye atangire gushonga hanyuma niwabanagamo nanjye ndinjiranamo nawo barabajunguje gusa
barazunguza ngo abasirikare babanazemo bumuriro warabafashe barashya. Hanyuma Shadrake na Meshake na Abednego baguyemo imigozi yari bafashe ngo niyo yacitse ngo n'umusatsi wabo n'imyenda yabo ngo ntabwo yigeze ishya ngo habe n'umwotsi ngo urabahumuraho. Ariko Nabukadineza imibare yiricanga areba maravuga ngo nimumbwire ngo harya twashyizemo abantu bangaye. Ati nyagasani si batatu, si Shadrake na Meshake na Abednego, toya ndabona babaye bane kandi wa kane arasa n'umwana w'Imana. Umwana w'Imana azagusanga mu itanura. Ntabwo byari binani Imana kuri zimya, byari byoroshye kuvuga ngo ke bagiye kunaga Shadrake na Meshake na Abednego hariya mu muriro, reka nteze imvura y'amahindu ize biriya byose ibizimya. Ariko Imana iravuga ngo ya nimbizimya ntabwo wazamenya Imana itabara abantu mu muriro ikabasangamo, ariko babanje kwemera kuba ibiharamagara kuko bizeye Imana. Haleluya. Mwibuke Daniyeli mu rwobo rw'intare, baramureba baramubwira ati ntuzongera gusenga kere ku mwami niwe wabaye Imana yacu. Arabwira ati oya, Imana zipfa sinjya nzisenga, njyewe nzasenga Imana yo mu ijuru. Ngo gatatu ku munsi yazamuraga amaboko yerekeje i Yerusalemu, hanyuma baraza baramufata azamuye amaboko ati guma muri opozisiyo, guma muri opozisiyo, gumisha amaboko hejuru tukujyane uhagaze uko wari umeze uko twagusanze. Bamutwara amanitse amaboko, baragenda babwira umwami ati uyu mugabo twamufashe azamuye amaboko asenga iyindi mana itari wowe. Ati Daniyeli wasenze? Ati nasenze, sinzareka gusenga. Uzi n'amategeko y'Amedi n'Abaperesi atavuguruzwa? Ati rwose. Ati bagushyire mu rwobo rw'intare. Ati nta kibazo. Baramujyanye bamunaze mu rwobo rw'intare, kuko rwabaga ari rurerure rufite nk'imetero zigera kuri eshanu, zasohokeraga hirya ariko aho bakunagiragamo bakunaga bimeze bityo kugira ngo ugere wavunitse zikurya utaziguye. Bamunaze mu rwobo, ageze hagati nko mu metero imwe mbere yo kugwa, ujye ubona abasirikare bamanuka mu mutaka, bamanuka ugenda uvuga uturi wa muntu arapfuye arapfuye, yajya kugera nko mu metero icumi ukabona umutaka urahuma urafungutse akagwa hasi nta kibazo. Na Daniyeli yamanutse rwose bavuga ati buriya agiye kwidundamo twumva intare zitangiye kumuhekenya, aramanuka agiye kumva yumva ukuboko kuramufashe. Ati bite Daniyeli? Ati napfuye. Ati reka da, ahubwo ugiye kubona igitangaza. Intare iruta izindi ntare, intare y'umuryango wa Yuda yamutanze mu mwobo. Ategeka izindi ntare aze ati mwebwe rero mwantare mwe nimuryame musinzire, ejo nzabaha breakfast itubutse. Aka ntikari kubahaza, ejo nzabazanira itubutse. Abwira intare nkuru muri yarwe, we ryama uryame neza. Daniyeli genda ujyemo hariya ikubera umusego, hanyuma ikorosa kuguru kwayo usinzire, hanyuma bye bye tuzongera kubona ugeze mu kibazo. Marayika musigamo. Hari Imana idusanga mu rwobo, hari Imana idusanga mu muriro, hari Imana idusanga mu bibazo iteka ryose. Aho kugira ngo ubwire Imana ngo Mana nkura mu kibazo, ugiye uyihamagara gusangemo, kuko nigusohoramo nibwo uzaba ufite ubuhamya. Ubuhamya bw'Imana yagusanze mu mashyari y'abantu, ubuhamya bw'Imana yagusanze mu bugumba, ubuhamya bw'Imana yagusanze mu bushomeri, ubuhamya bw'Imana yagusanze mu kibazo. Ubwo nibwo buhamya buzavamo uvuga ngo ibyo ari byose hari Imana nabonye, kandi iyi Imana ikora ibyo abantu batashobora. Haleluya. Tumbira Yesu. Ibintu bibiri gusa by'ingenzi kugira ngo kwizera kwawe kuzamuke. Tumbira Imana umenye ibyo ishobora gukora. Petero yagenze kumuraba kuko yaratumbiriye Yesu. Igihe cyose yatumbiriye Yesu ntabwo umuraba wigeze umurengera, ariko umukuyeho amaso atangira kurohama. Tumbira Yesu. Icya kabiri, Petero yagenze ku ijambo Yesu yamubwiye. Sesengura amabanga y'Imana, sesengura amasezerano y'Imana dufite muri iri jambo. Nurangiza uyagendereho, nurangiza uyagira yawe, nurangiza uvuge ngo Mana ibyo wakoreye abandi uko wari urejo ni kuri n'uyu munsi ni kuzahora iteka ryose. Ibyo wakoreye Daniyeli nanjye muri uru rwobo uzabinkorera. Ibyo wakoreye Shadrake na Meshake na Abednego muri iri yatandura rya kumuriro uzabinkorera. Ibyo wakoreye umupfakazi w'i Sarefati wari ushigaje agafu ngo akagenda akavugamo agatsima akakarya yarangiza agapfa, nanjye ndabizi muri ubu bushomeri uzabinkorera. Imana yacu ntihinduka, ariko twebwe tugomba kuyizera kadukorera ibitangaza. Niyo Satani yakubwira ngo ibi bizakwica, ujye umubwira ngo erega jyewe ndi igiharamagara, niyo napfa nzagwa mu maboko y'Uwiteka Imana yanjye. Imana ibahe umugisha. Mureke dusenge Imana, tuzamure kwizera kwacu, kandi muri iyi minsi mureke twigire ku batubanjirije bari ibiharamagara, ngo barabatoteje, barabakubise, barabafunze, babambuye ibyabo, ariko baravuga ngo ya ntabwo tuzava ku Mana yacu. Imana ibahe umugisha. Dusenge Imana. Ariko uyu munsi niba wumvise urimo kurengerwa n'iki cyangwa kiriya,
uyu munsi niba wumva uri mu isenga ry'intare uyu munsi niba wumva uri mu itanura rya kumuriro nka Shadraki na Meshaki na Abedenego uyu munsi niba wumva imira wayenda kukurengera nka Petero icyaba cyenda kukurengera cyose kibwire ngo kibazo ngiye gutumbira Yesu kandi nawe nazamura ukuboko nzakubona wavuye mu nzira kuko hari Imana yatumye kuri Zerubabeli iravuga ngo nimumbwirire umugaragu wanjye Zerubabeli ngo uwo musozi uguhagaze imbere ngo ndaza kuwuhindura ikibaya nawe ndagusengeye uyu munsi ngo iyo misozi guhagaze imbere Imana ihindura ikibaya ndagusengeye uyu munsi ngo iryo tanura Satani yagushyizemo Imana igushyiremo climatiseur kandi gusangemo ndagusengeye uyu munsi ngo izo ntare zikugose uyu munsi ntare y'umuryango wa Dawidi igusangemo ikurengere uyu munsi Imana igukorera ibyo utashobora kwikorera turagushimye mwami Imana yacu uri Imana ireka ibibazo bikaza ariko ukabidusangamo Mwami Yesu wabwiye abigishwa bawe ngo muri iyi si muzagira ibigeragezo muzagira ibibazo muzagira intambara ngo ariko ni muhumure ngo jyewe nanesheje isi ndasengera abantu bose duteranye uyu munsi ndasengera abantu bose barimo kumva ubutumwa aho baba bari hose reka imbaraga zawe zimanuke reka buri muntu wese yumve imirindi yo gutabarwa reka buri muntu wese yumve ikiganza cyawe kimuri hafi reka buri muntu wese yumve ijwi ryawe rimubwira ngo humura kuko ndi hafi yawe kandi ndi Imana yawe reka imbaraga zawe zimanukire gukora ibitangaza reka imbaraga zawe zimanukire gukora imirimo mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo twifatanije n'abarwayi bose uyu munsi turavuze ngo mana itanura ry'uburwayi imbaraga zawe zimanukire kuri kuraho mwami turasengera abantu bose bafite ikibazo cy'ubukene ngo ibyo ngibyo nabyo umanukire kubikuraho abari mu ntambara zo mu kazi kubera amashyari n'inzangano z'abantu abo ngabo nabo bahumurize kuko Imana ihorana natwe reka imbaraga zawe zikore mu bwoko bwawe ariko kuruta ibindi byose ndasengera umuntu ukiri mu byaha kuko ntabwo azashobora kurwana intambara utamuhagaze iruhande kandi igihe azaba kigendera mu byaha azaba guteye umugongo ntazumva ijwi ryawe ntazakumenya kandi ari wowe ushobora kumutabara reka imbaraga zawe zigaragara Imana reka imbaraga zawe zikore mu bwoko bwawe kandi ubagirire neza bose ubaho umugisha bakwizere bizere ijambo ryawe barigendereho nawe utanga umugisha muri byose ko ni mu izina ryawe dusaba umwami wacu Yesu Kristo amen.